nizere ko bari barambwe ko bafite ibibazo baje uyu munsi kandi wazanga barambwira ngo bafite ibibazo hanyuma nibaze umunsi wo kubisubiza bakaba basibye ariko nabandi bafite ibindi namwe mushobora kubibaza nabafite icyo mushaka kongera by the way ngize imana hakagira ubufite ubuhamya kambwira atari ko nimureke mbanze ba ubuhamya ahubwo muri iminsi nange naragenderewe nta muntu urimo wagenderewe ngo azaduha ubuhamya uhaba yarashubijwe muri iyi minsi ubuhamya ibibazo komantere byose biremewe jambo ni ryanyu tambukuze hano ufite ikibazo ageza hano imbere tumuhe mikrofone avuge abantu bose bamwumva nta kuvugira inyuma Hallelujah. Ndabasuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo mugira amahoro. Ndagira ngo mbere yo kubaza ngira icyo mbanza kuvuga ku kibazo cy'umwuka wera no kumwuzura cyane cyane mu barokore hanyuma ikibazo niba muri bushobore kugisubiza simbizi ariko ndakibaza kuko nshaka kumenya itandukaniro ry'ukuri riri hagati y'umupfumu n'umurokore aha bombi narabagendereye nsanga babona bimwe babona bimwe yes no kuvuga ngo umupfumu ashobora kumenya ikintu kirimo imbere cyane barambaze bakanshyiramo wenda nka pacemaker n'urugero umupfumu arabibona utibeshyera ko ari umupfumu azi neza ko ari umupfumu arabibona n'umurokora akabibona umupfumu ashobora kubona ikibazo ufite n'umurokora akakibona cyane bose bashobora kubona ibintu wibwira mu mutima utabibwiwe n'uwo mwashakanye cyane bakabikubwira ni naho bombi bagufatira kugira ngo urekure ibyo utunze ubibaye Yes, ndi kubibabwira nge ndi umuntu ukunda gushakashaka cyane. Ngaho rangiza rero muri igisubizo. Aho ndangirije rero bwa mbere aho umwe batandukanira aho umuntu nkanjye ashobora kubona itandukaniro umwe abavuga izina rya Yesu undavuga abajama abakurambere ibintu nk'ibyo ariko byose bakubwiye solution bakakubwira ko ari imwe naho ngaho honyine. So ikibazo hanyuma ikibazo aho kiri niki ubitandukanye ko bibiliya ivuga ngo naho umuhanuzi yahanura ibintu bigasohora ubireba mu maso yawe ntuzamwizere kereka gusa niba yera imbuto z'umwuka Yesu aravuze ngo tuzabamenyera kuki ku mbuto zawe hanyuma abantu benshi cyane iyo ikibazo noneho kigeze abantu benshi cyane ntibabashe kubona icyo kintu niki twakora ngo abantu baze kuri Yesu abari we bizera wenyine murakoze kare nkubwire ndaguha ibisubizo bigera kuri bitatu icya mbere kuki umupfumu ashobora kuvuga ibintu n'umuhanuzi akabivuga bombi bakoreshwa n'umwuka ahubwo ikibazo ugomba kwibaza ni uwuhe mwuka kuko nureba muri bibiliya ntabwo imana yigeze ihakana yuko hari iyindi myuka kandi ifite imbaraga nuna nitegereza neza ahubwo batuburira ko mu minsi ya nyuma na satana azakora ibitangaza bikomeye ku buryo ashobora no kuyobya n'intore z'imana no mu gihe cya Mose yakubise inkoni hasi n'abakonikoni bakubita inkoni hasi bihinduka inzoka aragenda kubita niri ibikeri birazamuka n'abakonikoni bakubita niri ibikeri birazamuka uretse ko aho bitandukanira ntabwo abakonikoni bakemuye ikibazo cya farao ahubwo baracyongereye Mose yakubise niri hinduka amaraso n'udukiya twari twasigaye ari tuzima baradukubita natwo duhinduka amaraso ibibi bya farao biruta kuba bibi ibikeri byaba byabarembeje
abagore barara bahagaze hejuru y'amatabure nta kintu gikomeye nk'igikeri igikeri mu nzu nzi neza yuko waduteza ibikeri abantu ba mbere basenga Imana ngo ibakize ibikeri ni abagore kuko igikeri kiraza ukabona umugore arirukansa arahunze kandi ari igikeri kitagira amenyo kwa farao byari byacitse abagore babuze aho bahagarara noneho na ka espace kari gasigaye abakonikoni bongeramo ibindi bikeri ibibazo biba so burya ikibazo cy'abapfumu reka ne kubitindaho ne kubihindura inyigisho nuko ntabwo bagukemurira ibibazo cyakora bakurya amafaranga n'abanyarwanda bari bavuga ngo iby'abapfubirirwa n'abapfumu bakurya amafaranga ariko mu buryo bw'umwuka impamvu Imana yabibuzaga nuko bakujyana kure y'Imana icyo ni kimwe bakujyana kure y'Imana kuba bafite imbaraga z'umwuka wagombye kumenya niyo mpamvu batubwira ngo nubona umwuka ukora ibitangaza ariko utakuganisha kuri Yesu ujye umenya ko ari umwuka wo kuyobya noneho ngane kuri abo bahanuzi n'abapfumu bose baka ingemu ubundi kirya ni ikibazo gikomeye cyane mu bakozi b'Imana ubundi nta mukozi w'Imana wagombye kwaka ingemu kuko bibiriye ingemu cyo bita ingemu ubundi burya mu bapfumu y'amafaranga bashyira umupfumu bayita ingemu aranayafata akabanza akabwira abakurambere agakubita ku munwa waho abika inzu ziza ati dore bakurambere dore babyeyi dore iyi ni ingemu y'umwana mumubwira ibye buriya ikibazo cyagombye gutandukanya umupfumu n'umukozi w'Imana no kwanga ingemu kuko Yesu yarabivuze mwaherewe ubuntu mujye mutangira ubundi ariko muri no minsi dufite abuzukuru ba Simoni w'umukonikoni umwe tubona mu byakozwe n'intumwa igice cya munani ngo ba Petero na Yohana baje Samaria baraza basengera abantu buzura umwuka kuko Simoni ngo bataraza Filipo ataragi Samaria ngo Simoni yajyagaye atangaza abantu kubw'imbaraga zari zimurimo yari umupfumu w'umukonikoni noneho Filipaje Simoni akabona arakora ibitangaza birenze ibye aravuga ati umva hari imbaraga zirya izindi uyu mugabo afite imbaraga ziruta izanjye ngo nawe aragenda arabatizwa yinjira mu bigishwa ba Filipo icyaje kumutahura rero ni icyamujyanyemo ba Petero baje gusengera abantu ngo buzure umwuka kuko Filipo ntiyari yarabikoze babarambitse wiganza Simoni abona baravuga mu ndimi barahanura wagomba kuba baramuciyeho ntiyazuzu kubera ko burya iyo ucaga si byaha ntabwo wuzura umwuka kandi Imana yireba ku mutima yaramurebaga ikavuga ati uyu nguyu nta mwuka wanjye ndi bumuhetu kuko ntabwo ameze neza hanyuma yegera Petero na kashi aramubwira ati umva sa nyemerera ndaguha kashi umpe kuri izo mbaraga hasigaye dukore business Petero aramureba ati pfani feza zawe ni ndabireba uri mu birura n'ingeso mbi n'ibyo byose Simoni w'umukonikoni dufite abuzukuru be benshi muri no minsi Imana imara kumwuzuza umwuka akawuhahisha ntabwo urumva umuntu akubwira ati shyira amafaranga hariya ndagusengera umwaka utaha niba utarabyara uzaza ubimbaze ni ikinyoma sengera abashomeri babona akazi babona ibibatunga babone n'ibyo bashimisha Imana niko bibiri twigisha sengera abafite akazi kagenda nabi Imana igatunganye kugira ngo babone ibibatunga babone n'ibyo bashimisha Imana ariko witinda cyane ku butunzi bwabo ngo noneho impano z'Imana Imana yaguhaye utangire kuzigurisha oya ntabwo ari byo aho niho umupfumu atandukanira n'umukozi w'Imana naho ibyo kuba bombi bakoreshwa n'umwuka ni imyuka ibiri itandukanye ariko yombi irakora ikora n'ibitangazira nahishuri nanahishurirwa naho bitandukanye icyanyuma umusaruro uzavamo naho bazakuganisha uwahuye n'umukozi w'Imana azarangiriza mu ijuru uwahuye n'umukozi w'umupfumu azarangiriza mu bapfumu no mu barangi kure y'Imana icyo nicyo kibazo cyatumaga Imana ibwira abantu bayo ngo ntimukaje muri bariya suko badafite imbaraga ariko nuko bazabajyana kure y'Imana yanyu ntibisobanutse ibindi bisigaye rero by'imbuto bera ujye ubyitondera nabyo burya hari abakozi b'Imana
baba taruko wenda ari babi ahubwo bakaba tarakura ku bintu bimwe na bimwe kuko abakozi b'Imana bakora makosa njya nyabona menshi rwose bimwe bakabikora babigambira ibindi bakabikora batabigambiriye ariko ntibikuraho ko ari abakozi b'Imana jewe ntabwo iyo njye mbitinda uko akora ndabisesengura nkareba uyu muntu ibintu niba yabikoze abigambiriye cyangwa atanabigambiriye ni ibyaha bigomba kwihana sibyo nuko bimeze nawe nutegereza ko tuzaba intungane kugira ngo dushobore gukora ibitangaza n'ibimenyetso nta byazigera bibo na Paulo yatonganye na bari nabo bagiye mu murimo w'Imana bijya bibaho arufite ikindi kibazo mujye mubwira abantu ko mwitwa harimo bamwe batabazi witwa Fulgence ndabiza ariko hari abandi bashobora kuba batakuza ngaho bibwire witwa Fulgence Safari ama nyayo ikibazo mfite hari mu byo twajyaga twigisha watubwiraga ko utakuzura umwuka ucagasa ibyaha cyane hanyuma hari igihe umuntu aza akakwigisha akazana Bibiliya akakubwira ati Yesu yayitanze ku musaraba amena amaraso ye kandi amaraso ye afite igiciro kuruta ay'inyamaswa cyane ati rero iyo wihanye ibyaha uba umushubije ku musaraba ubuvuze ngo subire wongere witange akavuga ati buriya si ngombwa kwirirwa wihana ibyaha kuko aba yabanje no kukubwira ati ubwo undeba hangaha ndi umwere ati kubera ko Yesu ibintu byose yarabirangije hanyuma ikibazo mfite njyewe naribajije iyo munagenda nkanje kubwanje kenshi nishyizemo principe yo guhora niyeza no mu muhanda hagira ikintu kigira nkavuga n'Imana imbabarire nkumva nciye bugufi mu mutima wanjye cyose nabanakoze n'ibindi nkihana nkumva ndatuje mu mutima wanjye ariko ugasanga nk'uwo muntu akubwira ati kwihana si ngombwa ubushubije Yesu Kristo ku musaraba none uriya kwihana kwiza n'ukuye umva furuje ugize neza kubaza icyo kibazo kuko ubwo buyobe bwatumariye urubyiruko iyo nyigisho ndimo ndahura naye ahantu hose kandi ifite umuvuduko urutuwe indege kubera impamvu ebyiri buriya ntabwo abantu bajya babona uko ubuhanuzi busohora Bibiliya iravuga ngo mu minsi ya nyuma ngo abantu bazishakira abahanuzi bahuye n'irari ry'imitima yabo muri kino gihe abantu barashaka agakiza katabasaba impinduka umuntu akakubwira ati ubwo Yesu yagiye ku musaraba byose yarabirangije icyo ukeneye gusa ni ukumuvuga ukavuga ko wamwizeye naho ubundi kwihana si ngombwa kuko ibyaha wakoze n'ibyo urimo gukora n'ibyo uzakora byose byamaze kurihirirwa so ubwo byamaze kurihirirwa ubwo uri umwere uri intungane ni kuri mvafuruja hari n'umujene umwe wabimbwiye twicaranye ndamubwira nti ngiye kukwereka uburyo iyo teoloji yawe iri dangerous igushyira mu kaga muri ubu buzima n'ubuzaza naho number 1 icya mbere Bibiliya yatubwira ngo abana b'Imana bagomba kwiyeza nk'uko so wo mu ijuru ari uwera iyo usubiye mu byaha n'uguhakana uwo wavugaga kuri we kuko buri agakiza kabamo ibice bibiri kabamo igice koko ibyo bavuga bibari ibyo ntabwo nkeneye kugira icyo nkora ngo Imana imbabarire sibyo iki nsaba ni ukwizera Kristo nk'umucunguzi wanjye bivuga ngo nta kiru iri bunsabe nta hene ndi butware nta ntama ndi butware nta nyoni ndi butware nta n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose cyo kujya kuyinezeza ibyaha byanjye byararihiriwe sibyo ariko noneho ubwo byarihiriwe iyo nizeye Kristo nk'umucunguzi wanjye nkahinduka umwana w'Imana ntegerezwaho kugenda nk'umwana w'Imana
bivuga ngo ntabwo nzasubira mu byaha kuko nyiri mu byaha nari nteye Imana umugongo mbivuyemo ngenda ntumbira Imana nkagenda buri munsi ndushaho gusa nayo mva mu bwiza njya mu bwiza buruseho iyo rero numva umuntu ambwira ngo ubu ngubu rwese ngo we rwose ngo byararangiye ndavuga nti birangiye bite ubona namubwira nti reka nkwereke uburyo biri dangerous urambwira yuko ibyaha ukora ubu ngubu nta nisoni bigutera kuko uru wera so niyo usambanye uburu wera ndavuga reka nkwereke akaga murimo genda uje hano hirya muri koridoru usambane n'umukobwa urwaye sida nubwo uru wera ejo tuzakubona urwaye sida bifite ingaruka iyo teoloji ifite n'ingaruka no muri ubu buzima nabwo umva bako genda kuko uru wera usambane ejo nzakubona utwite ubishaka utabishaka ibyo ntibisaho guhenda henda iyo teoloji rero jewe yanteye ubwoba kuko nabo arimo kuyigisha cyane n'urubyiruko nkamo ariko iri dangerous now icyakabiri rero noneho ibera mbikurutaho imana iravuga ngo umuntu wamenye ukuri agasubira mu byaha abigambiriye iyo akomeje kubigenderamo umutima w'ubakahebwe kubera iki ntabwo bakimenya gutandukanya icyiza n'ikibi yibwira yuko ari uwera kandi arimo kwandura uri muri vuruguta mu byondo muri make uba wasubiye inyuma ni nabyo Petero yakoresheje imvugo iremereye cyane aravuga ngo umuntu wihannye ibyaha akabisubiramo ngo ameze nk'ingurube buhagiye igasubira kwivuruguta mu byondo umva rero nkubwire gikomeza wezwe iyo teoloji uyihorere kuko ngo nabazakomeza kuyigenderamo erega abantu buriya no muri biri bakoresha imvugo ikarishye cyane ngo inyigisho yabo izarushaho kuryana nk'igisebe cy'umufunzo ryo rwose ariko iyo nyigisho nanjye ndemeranya nawe ndimo ndahura nayo ahantu henshi abana benshi mwayigiyemo igaragara rwose nk'ibintu bihambaye ndetse barambwira ngo ni uguhishurirwa ngo ni revelation ngo hari ibintu bahishuriwe twe tutigeze tubona yewe mwana nambwe nabonye Yesu birampagije izo revelation rero ariko nubundi nta kintu gishya kirimo kuko naho papa aravuga ati hari abazaza babwira ngo bahawe ihishurirwa ngo uzababwiriza ubutumwa butandukanye nubwo twababwirijwe uzarebe mu Galatia ngo navumwe biriya ni ikinyoma kandi gifite ingaruka zikomeye cyane ndagushubije cyangwa hari ibisigaye inyuma bitasobanutse ntabwo uzuzura umwuka urimo gusambana niba mushaka kwigira ku birenge muzigire ku bya Samusoni yuzuye umwuka asubiye gusambana umwuka Imana iwumukuraho icyavuyemo bamukuyemo amaso ajya gusita ingano z'abafilisitiya murakoze nitwa kaza ubwenge James mfite ibibazo bibiri cyane ni wowe nyibaza iyo turebye Yosefu wa Dawudi bari abantu bakoreye Imana kera muri Bibiliya ndetse n'intumwa havuyemo Yuda Sekariyoti ubona bari abantu bize n'aba Pawulo rwose bari bize ndetse Imana irano n'abakoresha mu byo bakoze byose guhindura ubwoko bw'Imana n'igihugu bari barimo na Yosefu urugero yabaye prime minister akiza icyo gihugu twebwe uyu munsi abantu bize umwuka wera wagiye he kubakoresha ngo n'ubu urimo kubwiriza muri prayer breakfast ziri bari abuyobozi bw'igihugu bwose bavuga bati yes ibi bintu nibyo hanyuma havukamwe abakozi b'Imana n'abari prime minister n'abari umuntu prime minister na runaka bose yes noneho Imana ineshe ibiriho bigezweho uyu munsi icyakabiri urebye nimbivuga ni munera macumu ubu imbuto
uhanura no kutitira nibiki akenshi bikorwa na ba bantu batoya cyangwa ese abo bantu nibo bagenewe izo mpano cyangwa kubera ko nimbivuga nimunera amatsi kuko araho tujya nko mu cyumba umuntu yanakureba nuko wambaye nuko wenda unaparitse n'imodoka akavuga terekareka aba naba n'abanyabyaha ndashaka kutubwira wowe cyane cyane ko agiriwe n'ubuntu mu rwego rwo gukundwa nabize kuko nanjye muri bamwe bakukunda ngukundira kuri principe z'agakiza ko nemera umuntu uvuga ibyo avuga ukabimubonamo kandi koko anasobanukiwe yize none ngagukurikira nemera gukorana nawe kubera principe z'ibyo nemera ariko none wa muntu muto yo kureba akarakara kavuga ati none nanjye nasigara nibaza none se wowe urimo umwuka wera wambaye kamambiri zitandukanye nanjye nagira ikibazo cyo gukorana na wa wundi sinzi icyo nshaka kuvuga niba mucyumva so ubwo nanjye ndimo ndibaza kanone wowe udufashe kurushaho kudusobanurira impamvu abantu bize cyane Imana yahamagaye igahereza ubwo izo mpano zo kwiga n'umugisha badashobora gukora nka bya bindi Yosefu yakoze n'aba bandi b'Imana yari yahamagaraga igakoresha ariko noneho ba bandi batoya batize bafite izo mpano nanone babona twebwe bakavuga batoya natwe twize tukavuga tutoya nawe nakikurimo kuko ubaye ikikurimo wakabaye warahinduriwe amateka Imana w'umugisha zo ni impaka zabayeho kuva kera kose Pawulo yandikiye abakorinto arabwira ngo murabizi ngo abatoranijwe muri mwebwe bari bakomeye abimfura bize n'abandi ngo nibo bakeya uri hari ikibazo kiba mu kwiga Pawulo yanabyanditseho arabwira ngo rero buriya ikibazo cyo kwiga arabwira ngo knowledge puffs up ngo ubwenge butera abantu kwihimbaza ugasanga twigize banajyuha nibyo mbye mbabwira hano nimuzabona umuntu ufite PhD cyangwa ufite masters arimo gutigita avuga mu ndimi muzambwira uwo munsi ntangi kanzu bizaba byahindutse kuko abantu benshi uko tugenda tuzamuka gyewe nanabibonye no mu banyeshuri twiganaga dukora doktora niki narabibabwiye hano nandika teze yanjye icyo ngicyo uvuze nacyanditsemo kuko nakoze ubushakashatsi gyewe nakoze kuri leadership nkuru ubushakashatsi nsanga ibitabo bandika muri kino gihe kuri leadership nta na kimwe kimansiona umumaro w'umwuka wera mu buzima bw'umuyobozi muri teze yanjye ndavuga kuko tuba tugomba gukritika nyine ugashaka intege nke ziri muri ibyo bitabo ndavuga intege nke za mbere nabonye gap ya mbere nabonye muri ibi bitabo mbigereranije na bibiliya ibi bitabo bivuga ama technique bivuga ama strategy bivuga ama planning bivuga ibintu mbese bihambaye bya leadership ariko ntabwo bivuga umumaro w'umwuka wera mu gukura k'umuyobozi urumva rero uyu muyobozi wigishijwe nkiga theology genda wani ngero nyinshi burya irgaho bipfira aho twigira twize ikuri imwe yitwa spiritual disciplines mbese akamenyero k'abayobozi spiritual disciplines of a leader turabyiga twiga muri izo disciplines twigamo gusenga kwiyiriza ubusa n'ibindi nza kubaza umwarimu watwigishaga kuri irangiye navuga nise ko twize gusenga tukaba tutarasenze tuziga kwiyiriza ryari atubwo muzabyikoresha none se urumva umuntu niba aho navuye batarabinkoresheje nkaba ngiye kwiga theology bakampa theory ariko ntibanyigishe kubikora nzabyigira hehe usanga rero buriya ubwenge bufite ukuntu buturemamo ikintu cya confidence confidence niba mfite doktora nkaba narafashe bibiliya nkiga kuyisatagura nk'uko umuntu asatura urukwi ugafata ijambo ukabwira ngo mu kigiriki iri jambo ryavugaga gutya wenda mfate nka ziriya mbuto z'umwuka niryo nyankunda kubabwira kugira ngo mbasetse gusa bakubwira ngo iri jambo kwihangana mu kigiriki ni makrotumia bakarisaturamo kabiri bati makro bivuga kinini tumiye umutima wagutse mbese ugasanga ubwo nzi gusatagura amagambo mwumva yuko bibiliya nyize ariko sinafashe umwanya wo kuyirya ngo ibanze impinduri aho rero buriya niho ubwenge bugira ikibazo none we nka James wowe wifitiye imodoka yawe wifitiye iki uretse ko nawe wanje gucishwa bugufi buriya iyo uhera kuri V8 utarakizwa nakwambia
umaze gufata VAT yawe mu ntoki ugera ukavuga ngo ubundi Imana ni ngombwa buriya. Iyo rero Imana irimo kugushaka hari iki gifata ukiri mutoya ukayibona irimo kukuzamura ukayibona igende guha umugisha noneho ukiga kuvuga ngo umva ibyo nzageraho byose it's about my God ni Imana yanjye niyo yabikoze nawo uwatangiriye hejuru ujya kumubwira akavuga ngo ariko ngo harya umuntu umwegeze kuvuga mu nama y'umushyikirano aravuga ngo ariko ngo abanyarwanda muri no minsi ngo bukene bwarabishe ngo barasenga cyane wenda bajya bakurikira kuri televiziyo bashobora kuba barabyumvise undi usenga cyane ariko nawe w'umuyobozi aravuga ati ariko twebwe turasenga ariko suko twashobewe twe dusenga Imana kuko niyo yatugejeje hano so urumva umuntu utekereza gutyo kugira ngo azanatekereze ko akeneye kuzura umwuka biragorana ariko nkatwe twazamutse tubibona ukayibona Imana irimo kukuzamura igiye ndi kuzamura aho karushaho guca bugufi ukamenye ngo reka Imana inzamure kuko ninca bugufi zanzamura kuko Imana yo nikwivuga ngo mwicishe bugufi munsi y'ukoko gukomeye kw'Imana na izabashyira hejuru unfortunately abantu benshi ntabwo babizi iba bari babizi twaca bugufi munsi y'ukoko gukomeye kw'Imana ikagenda ituzamura ikibazo rero kiba mu niki ngiki ari uyu nguyu ucunga VAT araza yarebo umuntu wambaye kama mbiri zidasa atashe uyu muntu wambaye kama mbiri zidasa urimo kwita igisaburiya sukwire mu mutima ntibicemo none wa undi wambaye kama mbiri zibusanije nawe akabyica akazaho kugira ngo vuge tuyu ni brother twaremewe kuzuzanya reka nce bugufi dusangira ibya Yesu ariko ni nta buri ashobora no kuntera inkweto akamvana muri ibingibi ubundi burya niko Imana yari yarabigenye ufite iby'umubiri akabisangira n'ufite iby'umwuka ufite iby'umwuka nawe akabisangira n'ufite iby'umubiri ariko twese duciye bugufi ikibazo rero dufite knowledge puffs up umuntu akamera gutya n'umwuka asigaye puffing up ugasanga umuntu yigize umunyamwuka aragenda yambaye kama mbiri wa mugani zibusanije zidasa imwe yawe yiguze muri 88 yindi sinza aho yayitoraguye muri 90 ziraje imwe n'umutuku yindi n'umukara ariko akaza nyine akigira ka butindi buriya twese umunsi tuzaca bugufi tugahurira hagati bizakunda nibwo tuzakora itorero ryuzuzanya abimana yahaye umugisha wa kashi kuko buriya reka nkwere ikigo bikora buriya aho kugira ngo uzagende umare icyumweru utarimo gukora business yawe igihombo wakuramo wazakimenya umunsi Rwanda Revenue yaguhaye notification ariko wawundi wambaye kama mbiri zibusanije ashobora no kumara ukwezi kose kubera ko we uretse nyirinzu gusa ubundi nta kibazo buriya rero bishobora kuzuzanya ahubwo njye nyamitekereza ko hano tuzabikora njye ngiye kuzikorera business y'abantu baba retired nkabo mbona hano imbere yanjye nanjye ngiye gusanga mu minsi iri imbere tujye tuzaba ari twe dukubita amasengesho y'iminsi kuko nta n'ikibazo tuzaba dufite cya nyirinzu nta n'ikibazo tuzaba dufite cyo kurya twongeremo n'abashomeri ariko tubongereho umufuka w'umuceri n'uw'ibishyimbo tubwire abashomeri bose badafite ibyo barya wewe mujye muza twibere mu masengesho tubasengere mushake akazi ariko nimutaha mutahane ikiro cy'umuceri n'ikiro cy'ibishyimbo mwe kwicwa n'inzara turimo gusenga hanyuma dushyushye itorero kubera ko icyo gihe abantu bazamenya ngo hano hari imbaraga z'Imana kandi n'uwibereye mu bushomeri avuga ati reka tujye uzi icyatumye ubukristo mu gihe cya mbere bukomera kwenda ndangirize kuri aka kantu umwuka yabateragamo iyo spirit ya complementarity ku buryo uwitwa Diocletian mwigeze kumva hano ngira ngo ni Desire wabyigishaga yari yihaye imyaka 10 yo kurandura ubukristo akazasiga butakivugwa ashyiramo imbaraga arabanza ashyiraho serivisi zo gufasha abakene kuko aravuga ngo igituma bari abantu bajya muri iriya dini ngo rifasha abakene ashyiraho serivisi za leta zo gufasha abakene kuko aravuga ati nimara kubikuraho bashobora kuzabishaka kuko bazakumbura imfashanyo bajyaga babona ashyiraho serivisi za leta zo gufasha abakene n'ibindi noneho rero ariko abona abakristo ntibarimo kugabanuka kandi yongera kubatoteza aza gutuma uwitwa Prinus ngo ajye kumukorera nkete
araza aramubwira ati rero bari abantu aho nanyuze hose ntushobora kubarandura ati cyambere ngo bafite umwami wabapfiriye ngo kandi ubategereje iyo ubishe bagenda banezerwa kuko bavuga ngo baramusanze icya kabiri hagati yabo barakundana abakire bafasha abakene abakene bakishimira abakire n'abakire bakumva ari umunezero gufasha abakene bagenzi babo ati kandi nabari abakene uvuga bo barabakunda babafashisha ibyabo mu rukundo wowe nubwo abakozi bawe babagaburira babagaburira bo batuka bo babagaburira bo bakunze kandi babaha ibyabo ati cyanyuma kandi nawe baragukunda tabona nyuze hose baragusengera tibakuvuga neza banatera umwete abantu ngo bajye bakumvira hanyuma diokrasi yapfuye ubukristo bugihari n'ubura cyahari buriya rero umunsi tuzagarura iyo dini y'abantu buzura umwuka ugaparika V8 yawe hariya ukumva ufite umutwaro wa mayibobo iri hano hirya yaba yaje gusenga twayireba tukayigirira impuhwe tukayibuza kutwibira amaradiyo mu modoka icyakora kuko nabyo bishobora kugutera umujinya maze iminsi ifite umujinya w'abantu baza bakatwibira ibintu mu mamodoka hano ariko buri imana nabyo irimo irabihindura rege nene kubabwira twese niduca bugufi tugahurira hagati tuzakora idini inezeza imana iyoborwa n'umwuka amen ndabona no kuwa mbere utaha tuzongera tugashyiraho umunsi w'ibibazo nta kibazo nimwihangane murakoze ge nitwa Penina Kayitesi Rutayisire gye ndashaka kugira icyo nongeraho ku kibazo kaza ubwenge yarabajije ndashaka kuvuga yuko imana yacu ni imana itarobanura ku butoni ari tubona mu bami bubashye uwiteka buzuye umwuka wera tubona abajenero bubashye uwiteka buzuye umwuka tubona abacuruzi buzuye umwuka kandi tubona n'abantu baciye bugufi cyane imana yagiriye neza igaba uwo mwuka wera nahoze nsoma amagambo yo mu byakozwe n'intumwa ibice bine umurongo wa 14 baravuga ngo kandi babonye oya wa 13 babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana kandi bamenye ko ari abaswa batigishijwe baratangara ngo maze bibuka ko babanaga na Yesu nanone urumva ari mu gice cya 10 aho Petero yagiye kwa Cornelio yagiye agiye kumu Cornelio yari umutware utwara ingabo ariko we imana yari yamusanze marayika aramusanga aramubwira kuko yubahaga imana yashakaga kumwihera umwuka wera ariko ari umunyamahanga bari ari abayuda rero babasuzugura no mu mategeko yabo ntago bumvaga ko abanyamahanga nabo bashobora guhabwa umwuka ariko imana mu buryo igikora ibintu by'igitangaza nk'ibyo ikabakorera udutendo iramubwira ngo najye kwa Cornelio agiye aravuga ati ngaho mbwira ikinzanye nanjye sinkizi atangira amubwira uko imana ibyo imana yakoze mu bayuda atararangiza kubibabwira umwuka abamanukiye umuryango wa Cornelio wose noneho ngo bari bajyanye nawe b'abayuda nyine b'abanyamategeko nk'uko tujya tubagira b'abanyamadini hagati yacu uri ushobora kubona umunyedini akakureba ati uyu muntu w'umuntu uzanye ikive witi hano uri ashobora kuzura umwuka kweri ibyo byonyine nabo bari bameze nk'abo ngabo cyangwa nawe ukareba uwo muntu w'umukene ukumva atawuzura baravugana bati se noneho tubigenje gute umwuka ko dutunguye akaba buzuye nkatwe turanga kubabatiza bahita bababatiza baravuga ngo icyo tubonye nuko bizera bose bakubaha imana irabemera nuko nguko imana ikora rero imana ikunda abayizera bakayishakana umwete ntabwo ibasuzugura yaba uworoshye cyangwa ukomeye nta n'umwe imana idaha umwuka wayo iyo yawushatse murakoze yego tugire vuba abantu batahe nabibonye byatangiye kuryoha umenya nzabongereraho undi munsi kuko murakoze turasoreza kuri Martin ariyo na Deborah abari bahagurutse nibo mpa hanyuma dusoze kuko akaryoshye ntigaguma ntigahora mwitama tuzongera ubundi munsi ubwo nzabongeraho undi munsi hanyuma mbanze mbigisha kandi kamwe hanyuma niturangiza mbaho umwanya w'ibibazo yego Martin murakoze banyita Kagofero Michel
afite ikibazo ariko kimwe agira ne nyunganizi ku kibazo James yari yavuze nange nakibagijeho niha ni gisubizo ndakibabwira ndibari kibazo cyanjye cy'ambere mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri bavuga uko umwuka wamanukiye intumwa yego noneho za ntumwa n'abandi bari kumwe bavuga indimi ariko kumeje kumanuka kugeza ku murongo wa gatandatu bavuga ko bavuze bavugaga indimi zisanzwe ziriho indimi rero z'iki gihe numva mu matorero menshi mu madini menshi nta by'indimi ntabwo ndavuga indimi zaba zizo bavuga iki uyu munsi bona zidasobanutse zitarururimi mbese zitazwi n'abantu icyo nicyo kibazo kubihuza indimi z'iki gihe ntabwo byumva neza icyo ni cyambere ndagusubiza icyo ni cyambere cya kabiri ni kucyo James yavuze nasomye igitabo cya Ezira na Nehemiya yego bari abayobozi beza muri kiriya gihe bakuye ubwoko bw'Imana aho bwari buri Babuloni bo basubiza i Yerusalemu bahuye n'ingorane nyinshi bazikuramo kugira ngo bubake urusengero ndetse na Yerusalemu nyuma yaho bamaze kubaka urusengero na Yerusalemu babwirije ubutumwa noneho ndetse Nehemiya we yarenganuye abaturage bari bararenganye cyane abagabanya imirima icyo gihe ndibaza ese abo bayobozi b'icyo gihe ese muri iki gihe barahari ni igisubizo uko nasomye icyo gitabo cya Ezira na Nehemiya nsanga urebye n'u Rwanda uko byagenze nyuma y'intambara usanga kenshi ari uko byagiye bigenda ndabyibaza noneho ndeba no mu bindi bihugu harimo abaridera harimo babikora gutyo ariko si bose ubwo rero kiriya kibazo cya James nakibajije ariko ntiyanditse baracyariho ko bagihari nuko wenda batandikwa bibiliya yanditswe icyo gihe bakaba batandikwa muri bibiliya reka ndaje ndagusubiza nkabati n'iki gihe barahari abameze nka Ezira na Nehemiya ari cyo James yavuze ati ese abanyabwenge bazi ubwenge iki gihe bakunda Imana bariho nkabati bariho nuko wenda baba batandikwa no mu Rwanda nkavuga ati hari abapastori wenda bakeya basengera igihugu bituma babayobozi bacu bashobora kugera kuri za nshingano nk'izaye Ezira na Nehemiya zite kwa kuvuga ku kibazo James yabajije nakibajijeho cyane niha n'igisubizo ariko n'igisubizo watanze nacyo nanyuzwe murakoze kibazo cyanjye cya mbere nicyo nkeneye igisubizo okay icya mbere kiroroshye buriya araho Paul yavuze ngo niyo navuga indimi z'abantu cyangwa akavuga n'iza abamarayika ahandi arasobanura niba wanditse cyane ku mpano z'umwuka kongera ngo yarazikoreshaga cyane yakoze mu gice cy'abagiriki bari bakeneye imbaraga nyinshi aho uravuga ngo niba umuntu avuga mu rurimi rutumvikana asenga ngo ubwo aba yivuganira n'Imana ubwe ngo ariko niba arimo guhanurira iteraniro ajya asenga ashobore gusobanura cyangwa habone cyusobanura bivuga ngo icyo gicu hereyeho nicyo benshi baheraho basobanura yuko igihe cy'indimi cyashize bakavuga ati biragaragara ko indimi intumwa zavuze zari indimi z'amoko abakikije so ubwo muri kino gihe twebwe indimi tuzumva tuvuga icyongereza igifaransa urugande ikirundi nibindi ntabwo ari ngombwa ntabwo ari byo nusoma bibiliya neza uzabibona yuko na Paul arabyemera yuko hari indimi zikenera gusobanurwa bivuga ngo ntabwo ari indimi z'abantu zizwa hanaha hari indimi zirenze hari indimi z'abantu hari niza w'amarayika hari n'indimi zindi Imana itanga izo ni indimi z'umwuka indimi z'abantu niza abantu ariko ntibikuraho yuko hariho n'igihe Imana ihururimi ruzwi ndaguha urugero rutoya hari umuturage w'icyangugu kwigeze kujya mu iteraniro rwose aravuga ajya mu ndimi aravuga hanyuma umugabo w'umudage wari uhari aravuga ati jyewe ndemeye natsinzwe ntabwo nsinzwe n'ubutumwa bavuze nsinzwe na ziriya ndi muri ya mugabo yavugaga ati kuko ni ikidage kitagira ikosa uretse umuntu waba warabaye mu budage ntabwo yavuga ikidage nk'uko yakivugaga ahita yemera rwose aravuga ati jyewe ndabyemeye ko biriya bintu ari by'ukuri buriya rero hari igihe Imana ibikora kugira ngo yemeze abantu hariho n'igihe Imana iguha ururimi kugira ngo ikuzamure wowe ubwawe cyangwa ubundi
igakoresha umuntu akavuga mu ndimi undi akazisobanura. Ibyo rero ni ibintu byo bisanzwe no muri Bibiliya nusoma neza uzabibona. Uze gusoma ibice byose Pawulo yanditsemo ibyi, cyane cyane usome Abakorinto ba mbere igice cya 12 cyose. Abakorinto ba mbere igice cya 12 cyose uhere ku murongo wa mbere ugeze ku wa nyuma, ndahero nushaka ugeze ku cya 14. Ko 12, 13, 14 bivuga ku mpano z'umwuka. Biraza kugusobanukira neza. Hanyuma rero icy'abayobozi nk'aba Nehemiya na ba Ezra wakishubije, kubera ko buriya impamvu Nehemiya na Ezra bari muri Bibiliya sibo bari abayobozi bonyine. N'abazero Babeli baje mbere yabo n'abandi, burya abayobozi binjira mu bitabo by'amateka n'abafite icyo basize inyuma. Ezra arimo na Nehemiya arimo, kubera ko ari byo bakoze by'indashyikiro n'ibindi, nuko n'uno munsi baracyahari ariko ni bake, nkuko wabivugaga ni bake. Buriya rega ibintu bya leadership birakomeye, wenda rimwe tuzabyigaho, kuko abayobozi batangira neza bakarangiza neza nibyo bavugaga bya pastori ni bake. Muri politika batangira neza bakarangiza neza ni bake, yewe n'abagenda neza ni bake. Niyo mpamvu ubona duhora n'ibibazo. N'abagabo bagenda neza bagatangira neza bakarangiza neza baba bake, kubera ko Satani arakora kandi benshi bagwa mu mitego ye. Yego Debo, niwe ndangirijeho. Abandi mwese mwihangane, tugiye kurangiriza kuri Debora. Ibibazo bindi mufite nabibonye kabisa, ngiye kuzahindura imyigishirize, ngiye mbasigira umwanya munini wo kubaza ibibazo no kuganira. Ndabona ari byo bibatera excitement bikanabasetsa. Murakoze. Nitwa Debora Amahoro. Hari ikintu ushaka kugisobanuka yenda ku buryo bunini. Mwatwigishije imbuto z'umwuka mu buryo butandukanye n'impano zawo. Yego. Ariko ushobora gusanga umuntu ari umuntu Kristo mwiza usenga cyane, uyobora ikigo gikomeye akakiyobora yasenze akakora ibintu byiza ukabona arabishoboye, ariko akamara igihe kinini cyane asenga ashaka kubona umwuka wera yimanifesta muri we. Ukibaza se ko afite amagambo y'ubwenge, ko ameze neza, ni gute mu manifestasiyo y'umwuka ishobora kuba mu muntu akabimenya? Ku buryo ndavuga ati yenda sinkeneye kugaragara, si ukuvuga mu ndi minsi uguhanura, si ugukora ibi n'ibi, ariko yenda afite ubwenge bw'Imana cyangwa n'ibindi ashobora kugera ku buryo ashobora kudusobanurira cyane ku buryo umwuka yimanifesta mu muntu, ku buryo adashobora no kuba ari mu rujijo agakomeza asenga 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 kandi yende umwuka yaramubwiye. Okay, reka rero nkubwire, gumana iyo mikorofone tuganire, ko ngiye kugukoresha nk'urugero. Buriya ikintu ngiye kumusubiza nicyo kiri buze kubafasha gukira ibibazo bimwe abakristo bafite. Celestine uramuze? Ndamuze. Upfana iki? Umugabo wanjye. Okay, ubu uracyasengera kubana na Celestine? Oya. Uracyumva se ukeneye ko agukunda? Ibyo ngibyo ndabikeneye iteka ryose. Hari ibintu mujya mupangana? Okay, buri ikibazo abakristo benshi bafite, hari abakristo benshi bamaze kuzura umwuka, banafite n'umwuka, ariko bafite ikibazo cy'uko iyo ubyigishijeho bumva bashaka bya bintu bya sensational. Buriya rero impamvu mubajije gutyo, nshobora guhamya ntashidikanya ko Debora amagambo Celestine yajya kukubwira mukira wa fiance hari ubwo ashobora kuyakubwira rimwe na rimwe, ariko ntabwo bikigurumana nka kera. Sibyo? Hari abantu rero bashaka kugira sensationalism mu by'umwuka, ngo nge ndashaka gutitira, ngo ndashaka gutigita, ngo ndashaka ugamwira. No, ntabwo icyo ngicyo. Bibiliya rero yatubwira ngo buri muntu wese ahabwa ikimugaragazaho umwuka kugira ngo bose bafashwe. So uriya mukristo rero usenga ukora imirimo, ahubwo icyo yarakeneye ni ukwibera muri communication n'umwuka, akavuga ngo hari ikintu kimwe nzi, nakiriye Kristo nk'umucunguzi n'umwami wanjye. Niba Antoine abwiriza ubutumwa, jyewe si cyo nahamagariwe, mfite uwundi muhamagaro. Nicyo kibazo ahubwo dufite hano. Abantu benshi twabinjije mu mutwe kumunyamwuka ari uvuga mu ndimi, uhanura
ye ubwiriza ubutumwa we ntabwo tujye tumubara nk'umunyamwuka oya hari n'igihe bakubwira ngo yanguriya ni umuntu gusa ngo aho ubwenge ngo ubwiriza ubutumwa ariko reka mbabwire nigeze kubaho urugero hano hari umwana twigeze kujya mu giterane ku cyasemakamba n'ubu ndacyamwibuka n'izina rye ndaryibuka araza twatangaga seminars z'abapastori mu gitondo nimugoroba tugakora igiterane kuri stade umunsi twari gutangira igiterane kuri stade araza yicara muri seminar agejeje saa yine yibuka ko nimugoroba hari igiterane kuri stade kandi ko ntawagiyeyo aragenda ajya kuri stade wenyine arayikubura ashaka amazi ateraho neza twagiye kuhagera saa cyenda yabaye akavura ivundi yakubuye stade wenyine mwana ndamureba cyangwa ntuzi ikintu niba turi bubwiriza ubutumwa hano abantu bagakizwa ni nzahagarara mu ijuru nkahemberwa ko nabwirije ubutumwa uyu munsi nzi ntashidikanya ko ushobora kuzambanziriza kuko we ndamubaza ninde wabikubwiye aramwe ati rero buriya jyewe ati ngira impano yo gutunganyaho abantu b'Imana we yari ati ngira impano yo gutunganyaho abantu b'Imana bakorera urumva yaje muri seminar abitekerezaho umwuka aramubwira ati oya wowe umurimo wawe si ukwicara hano ngo wumve inyigisho jya gukubura stade nicyo naguhamagariye akubura stade buriya rero icyo ngicyo ndagira ngo mukimenye umbwirire uwo mukristo ujya wumva afite ikibazo ahubwo ni we haguruka noneho ubane n'umwuka nubyuka mu gitondo uvuga ngo umwuka wera hari ikintu kimwe ndagusaba ngo umpe fellowship umpe kubana nawe umpe gukorana nawe umpe kwera imbuto zawe mu byo ndi buze gukora byose umpe n'imbaraga zawe mu byo ndi bukore kandi unyereke ibyo umwami yashakaga kunkora uyu munsi muzana twigishe yuko kugira ko umuntu afite umwuka wera ntabwo ari uko yagomba ku impressiona abantu kubera ko benshi niyo mpamvu bashaka izuba ahubwo wabimenye oya ubwo wishubije reka ahubwo wenda mbisubiremo abandi cyane reka mbabwire ikibazo abantu benshi bazi yuko duhabwa umwuka wera kugira ngo abantu batwemere bazi ko duhabwa umwuka wera kugira ngo tugaragare ntabwo umwuka tuzaho kugira ngo tugaragarire abantu umwuka tuzaho kugira ngo dusohoze icy'Imana yaturemeye icyo rero umunsi tuzacyumva ntabwo tuzongera kubyiganira kuba ngo ariko ngo jyewe ngo Imana yaranyibagiwe erega njya mbyumva no mu biterane twagiyeyo bakaza ngo mwese mugomba kuvuga mu ndimi nkabwo ninde wavuze ko twese tugomba kuvuga mu ndimi aho muri icyo gice cya 12 Paul aravuga ngo ese bose bavuga mu ndimi ese bose barahanura yarangiza akavuga ngo ya ngo ariko buri muntu wese ahabwa ikimwerekanaho umwuka kugira ngo bose bafashwe byoroshye gutyo hano mu rusengero hatabonetse abateruriza intebe ejo murabizi twateraniye hariya hirya iyo hataboneka abateruriza intebe nubwo wenda twabahembye ariko hari abazi hanoguye kandi tutabahembye hatabonetse abaterura intebe ntabwo twajya twicara hatabonetse abakorera amafaranga ngo batange menshi ntabwo twakubaka insengero hatabonetse abitanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo ibintu byagenda jyewe njya nkunda itorero rya hano hari igihe nza ku cyumweru hasanga abana bamwe baje mu gitondo saa 12 barangije amasengesho saa moya burya ubushyuhe mubona hano hari abaje bagashyushya ikirere cyawo nayo ni impano nta nubwo muzabamenye mushobora no kutababona ariko barabikoze amen reka rero tugarukiriza ahangaha ariko mutahane iki ngiki number one buri muntu wese nagira inzara n'inyota yo kuzura umwuka impano umwuka azagushyiramo uzagaragaza iyo ngiyo njya mbibwira abaririmba nkabwira ni mugende mwuzure umwuka nimuririmba mukorane n'umwuka nimuririmba abantu batsindwe bihana ibyaha abajya babwiriza ubutumwa cyangwa bigisha n'abageni n'abandi twigisha ubikorane n'umwuka umwuka bari ubigisha basobanure kuko nicyo umwuka yaje gukora ibibazo bisigaye tuzabijyaho ubutaha nyirago ku cyumweru gitaha itariki 9 nta muyobozi w'urubyiruko kuri hano bizagenda bite cyumweru cy'urubyiruko muzaba mwatangiye muzaterana icyumweru cyose muzaterana okay uwa mbere utaha ni twese tuzaza cyangwa n'urubyiruko gusa okay ntibizababuze kuza kuwa mbere utaha azaba ari cyumweru cy'urubyiruko ariko nabyo ni byiza kuza mukumva inyigisho y'uwo munsi teme ntibara harya teme ni iyi
creme tuzigaho mu cyumweru cy'urubyiruko. Vuga cyane ntabwo tukumva. Ivuga ngo iki? Urumva nyine abantu b'urubyiruko ariko ahubwo ni byiza. Turi abantu Imana yaremye ituremeye imirimo myiza yiteguriye kera ngo tuyigenderemo. So icyumweru cy'urubyiruko kizaba ari discovering your destiny, kubona umuhamagaro wawe n'icyo waremeye ukakigenderamo. Ubwo nibyo umwuka bizazamo nyine murabyumva. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana. Hanyuma uwa mbere uzakurikiraho nanone nzabemerera mubaze ibibazo. Ubu ngira ngo uku kwezi tuzakoresha kubera ko turimo turegera Noheli. Uwa mbere ubanziriza Noheli ngira ngo tuzakora inyigisho zijyanye na Noheli. Hanyuma umwaka uzaburangiye. Erega wagiye. Uretse ko azatangira undi ubutaha, abishimira ko umwaka urangiye sinzi icyo muba mwishimira. Kuko urarangira hagatangira undi. Ntabwo turagera mu ijuru. Reka dusenge Imana. Turagushimye Mwami Mana yacu. Icyo dusengera ni kimwe muri iyi minsi. Ni uko imbaraga z'umwuka wawe zimanukira aha hantu kandi zikamanuka mu buryo bufatika. Abantu bakuzura umwuka, abantu bagasobanukirwa iby'umwuka. Ariko cyane cyane tugahabwa imbaraga. Tugahabwa imbaraga mu byo dukora, tugahabwa imbaraga mu buryo bw'umubiri, tugasengera abarwayi bagakira, tugasengera ingumba zikabyara, tugasengera ibibazo bitandukanye bigahinduka, tugahabwa imbaraga mu buryo bw'ubwenge, tugatekereza ibitekerezo bisumba ibyo twatekerezaga, tugahabwa imbaraga mu buryo bw'umutima, amarangamutima yacu agahura n'imbuto z'umwuka, tugahabwa imbaraga mu buryo bw'umwuka, tugahora iteka ryose dufite ubusabane n'umwuka wera ku buryo ubukristo bwacu buzamuka. Bana natwe rero dutaha uze kugenda uganira na buri muntu na ninjoro ukomeze kutwihishurira uri busenge agusaba yukubana nawe umwihishurire kandi ibimenyetso byabyo tuzabibone mu buryo iri torero rikomeza kujya imbere ngo ni mu izina rya dusaba Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.